w'Uwiteka, abantu basimburanye ibyaha ku manywa na nijoro, abantu babikorera mu ihema ry'Imana. Mfite abantu bafite ibyaha byo mu murimo. Zeke distance grâce God. Chantista ya ze God en escort bazasabiriza kandi Imana izabica. Ndikuvuga amagambo akomeye, ntabwo ari jye nahawe n'Uwiteka. Imana itugirire neza, bwoko bw'Imana. Imana yacu yuzuye ifuhe, burakari bugurumana. Irande daze God stando tasike en escort vers sentesta hano desandesa egre. Imana irarakaye, Mana yuzuye uburakari, nta kimana itadukoreye. Ariko umusaza wataye inzira, Diakoni wayobye, Kozima Imana wavangavanze, utitaye ku murimo w'Imana ashinzwe, tahagaze mu mwanya we neza, taragenze uko Imana ishaka, ajya apfa kubyijosi. Turasoma mu gitabo cya mbere cya Samweli mu gice cya 7, turasoma duhire ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 13 cyangwa na 3. Nimuhagere ni kuri page ya 264. Isezerano rya kera birumvikana, igitabo cya mbere cya Samweli mu gice cya 7 duhere ku murongo wa 2 tugeze 13. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo aho isanduku igereye Kiriyateyarimu hashize igihe kirekire cy'imyaka 20, ab'inzu ya Isiraheli yose bashaka Uwiteka barira. Maze Samweli abwira inzu ya Isiraheli yose ati, niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose, nimwikuremo imana z'abanyamahanga na Shitaroti, mutunganirize Uwiteka imitima yanyu, aba ari we mukorera Musa, nawe azabakiza amaboko y'Abafilisitiya. Nuko Abisiraheli bahera ko bakuraho Bali na Shitaroti, bakorera Uwiteka Musa. Bukeye Samweli aravuga ati, nimuteranye Abisiraheli bose baze i Misipa, nanjye nzabasabira ku Uwiteka. Nuko bateranira i Misipa, bavoma amazi bayabyarira imbere y'Uwiteka. Uwo munsi biyiriza ubusa, baravuga bati, twacumuye ku Uwiteka. Maze Samweli acirira Abisiraheli imanza i Misipa. 7. Abafilisitiya bumvise ko Abisiraheli bateraniye i Misipa, abatware babo bahera ko batera Abisiraheli. Abisiraheli babyumvise bashya ubwoba kubwa Abafilisitiya. Nuko Abisiraheli babwira Samweli bati, ntuheme kudutakambira Uwiteka Imana yacu kugira ngo idukize amaboko y'Abafilisitiya. Nuko Samweli yenda umwana w'intama ucyonka, agutambira Uwiteka igitambo cyoswa kitagabanije. Maze Samweli atakambirira Abisiraheli ku Uwiteka. Uwiteka aramwumvira. Samweli agitamba igitambo cyoswa, Abafilisitiya bigira hafi kurwanya Abisiraheli. Uwo munsi Uwiteka ahindura ku Bafilisitiya guhinda gukomeye, arabatatanya, banesherezwa imbere y'Abisiraheli. Abagabo b'Abisiraheli bahera ko baturumbuka i Misipa, bagerekana Abafilisitiya, babica umugenda, babageza i Betikari. Maze Samweli yenda ibuye arishinga hagati y'Imisipa n'Isheni, arihimba izina Ebenezeri ati, Uwiteka yaratuzahuye kugeza n'ubu. Nuko Abafilisitiya baratsindwa, ntibongera kurenga urugabano rw'Abisiraheli. Mu gihe cya Samweli cyose ukuboko k'Uwiteka kwibasiraga Abafilisitiya. Imana nitugirire neza. Haleluya. Nayo magambo Imana yashyize ku mutima kugira ngo tuyaganire hano sejemu. Ndatangira rero mu gice cya mbere, ntabwo masoma kuko jye narayasomye cyangwa se nanayasomye, kuko hari amagambo nshaka cyangwa se abantu nshaka guturuka muri icyo gice cya mbere. Imana nitugirire neza. Mu gice cya mbere hatubwira umuntu witwa Elukana w'Irama, wari ufite abagore babiri, umwe yitwaga Penina, undi yitwaga Hana. Ntabwo nje kubabwiriza ngo mugire abagore babiri, oya, ariko icyo gihe byaremeraga. Imana itugirire neza. Babiri rero yari abafite, kandi ijambo ry'Imana ratubwira ngo witwa Penina niwe wari ubyaye, ariko Hana yari ingumba.
Bibiliya ikavuga ngo Uwiteka yari yaramuzibye inda ibyara. Imana ikora uko ishaka mu ngabo zayo, kandi nta wibaza ngo uragira ute. Ni Imana kandi irihagije, ntitira amaboko, ishobora byose, niryo zina ryayo. Sanzwe muyizi, ariko reka mbibutse ko ari Imana y'imbaraga nyinshi. Vuga ngo amen. Haleluya. Bibiliya iratubwira ngo kandi uwo mugabo witwaye Rukana uko umwaka utashye yajyaga ava mu mudugudu iwabo akerekeza i Shilo mu rusengero rw'Uwiteka, akajya gusenga n'abo mu rugo rwe bose, ariko bagiye no gutambira ibitambo Uwiteka. Bibiliya kandi iratubwira ngo yajyaga afata imigabane akayihereza abahungu n'abakobwa ba Penina na Penina ubwe, ariko ngo kuko yakundaga Hana cyane yamuhaga imigabane 2. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo gihe cyarageze, kubera ko Penina yari afite gahunda y'ubukeba yo kubabaza Hana utarigeze abyara. Ntabwo ndi ubitindeho cyane, Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo yaramubabazaga cyane, kandi aho bari icyo nshaka nanone kubabwira niki, nuko hari abatambyi b'Uwiteka, abahungu ba Eli, bene Eli, Hofuni na Finehasi, nabo ngo niho babaga. Biravuze ngo abatambyi bahari, abaje gusenga Imana bahari, bantu bazanye ibitambo byabo bahari, hari abantu bagenewe kutubabaza turi no mu nzu y'Imana. No mu nzu y'Imana tuhabonera imbaraga mbi zitubabaza kandi zikora mu bazima babi, ariko dufite Imana iduhoza, dufite Imana itwomora, dufite Imana iduhumuriza, dufite Imana idukomeza. Nimuhumuriza turengera. Haleluya. Imana ishimwe. Batambyi bari bahari, bene Eli, Hofuni na Finehasi, nabo ndabagaruka, bari abatambyi b'Uwiteka, niko birivuga. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo barimo bafungura cyangwa se barya. Bibiliya ndi kwivuga Hana yananiwe kurya kubera ko mukiba yamubazaga cyane, ariko ngo Rukana aramwegera amubwira atari kurarizwa n'iki Hana, n'iki kiguhagaritse umutima? Ubu sinkurutira abahungu 10. Ariko yari umugabo, ntiyari umwana we. Ruhande rwo kuba umutware byaremeraga, ariko ntabwo yaba umwana. Mana nitugirire neza. Byateye Hana kuva aho bari baruhukira baguwe neza, ariko ko yari afite intimba mu mutima we. Duteranye n'abantu bashobora kuba afite intimba, ariko nimuhumure, Yesu akiza intimba zo mu mutima. Turi ku ngoma y'amahoro, umwami yaraje. Muvuge ngo amen. Kandi inshingano afite cyangwa se icyamuzanye, ntego niyo kuturengera. Agira neza Yesu. Haleluya. Uwo mwami yamagira neza, niko baririmbyi bajya baririmba, kandi uko ndi ukuri. Vuga ngo Imana ishimwe. Haleluya. Yesu abampera umugisha. Murimo murabyumva neza ko Yesu agira neza, kandi nanjye uhagaze imbere yanyu yangiriye neza. Nta mwanya mfite wo kubivuga, ariko Imana igira neza, kandi umwana wayo atanga amahoro. Izina rya Yesu ni izina riryoshye, ni izina ryomora ibikomere, ni izina rizana ihumure mu mutima. Masaha ni make, reka nkomeze. Imana itugirire neza. Hana ngo araza yigarukira mu nzu y'Imana, bari hanze bafata akayaga, basubira mu by'Imana yakoze. Haravuga ati hari icyo Imana itarakora, yigarukira imbere ya Data. Jya wiyizira rata. Haleluya. Jya wiherera uzuyibwire, n'Imana yumva. Erega turayisenga ikumva. Vugira ngo amen. Haleluya. Ngo araza n'akagahinda kenshi. Mu nzu y'Uwiteka habaga umusaza, kandi ni ngombwa ko haba umutambyi. Ubu dufite n'abasaza bo mu rusengero, by'Imana yavuze byose bizasohora. Ngo yari amaze imyaka myinshi yibera mu rusengero, witwa Eli. Wongera urayimanuye. Haleluya. Hanyuma Hana mfite impamvu imutera gusenga. Bibiliya tubwira ngo yanyeganyezaga iminwa gusa, ntabwo ijwi ryahingukaga. Ageze ubwo ahiga umuhigo, ngo abwira Uwiteka ati Uwiteka. Haleluya. Nureba umubabaro w'umusha wawe, Mana ishimwe,
nureba umubabaro w'umuja wawe ntunyibagirwe, ukanyibuka, ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura wowe Uwiteka, azaba uwawe iminsi yose yo kubaho kwe. Mana ishimwe. Ahiga uwo muhigo, akomeza gusenga anyeganyeza iminwa ariko ijwi ridahinguka. Wa musaza, wa mutamzi umaze igihe mu rusengero, wa musaza witwa ufite abahungu babiri, umwe witwa Hofoni na Feniyasi, ngo amwitegereje abona ko hana ari umusinzikazi, aramwegera amubwira ati ariko uzageza hese. Erega yagombaga kumucyaha, abadiyakoni nibo baducungira umutekano, ni abatambyi mu nzu y'Uwiteka, ariko iyo badafite andi maso, Imana itugirire neza, duhande maso. Haleluya, Mana ishimwe. Ngo aramubwira tuzageza hese indwe ryawe, ariko hana uri mu mwuka w'Imana yicira bugufi. Dukeneye umwuka wera, no mu bitugerageza umwuka aduha uko twitwara, no mu biturusha umwuka aratwongorera, amwigisha guca. Aramubwira ati rega umuja wawe ntabwo ndi umukobwa w'ikigoryi, ahubwo nsutse amaganya nimba biri mu mutima wanjye imbere y'Uwiteka. Ajya yamwumva, aramubwira ati ariko Uwiteka yumve icyo usabye agusubirize kwifuza. Imana itugire neza, kanihutishe igihe ngo kirasohora. Bava i Rama, aragenda ajyana n'umugabo we Rukana, buracya igitondo gitangaza Imana yakoze imirimo. Muvuge ngo amen. Haleluya. Igihe kigeze abona umwana, reka nihutishe, amwita Samweli, avuga ngo nuwo nasabye Imana. Shakaga kuvuga kuri Samweli ko nkomeza kuvuga kuri Samweli. Imana ishimwe. Mu gice cya kabiri umva ko havuga, Imana itugirire neza. Biriya tubwira ngo bene Eli, abatambyi b'Uwiteka ntibari bazi Uwiteka, ngo ntibari bazi Imana kandi bayikorera. Kandi ijambo ry'Imana mu gice cya mbere cyatubwiye ngo, hatubwiye ngo babaga hafi y'isanduku y'Imana. Imana itugire neza. Ngo ntibari bazi Uwiteka, ngo dore uko bagenzaga, bajyaga babigenza bate mu gihe cyo gutamba ibitambo, kandi ni abatambyi. Imana itugirire neza. Ngo babigenzaga bate? Ngo uyu muntu wese yatambaga, tangiye gutamba igitambo, yaje gutambira Imana ye igitambo, ngo abagaragu babo batambyi, mugaragu ngo yarazaga ngo afite icyuma cy'ingobe gifite amenyo 3, ubwo navuga ngo ni nk'igifurusheti kinini. Ngo icyo cyuma yabaga gifite, ngo akaza bagitetse inyama kandi ibintu bitaragira aho bigera, ngo akaza agatikura mu isafuriya cyangwa mu birika cyangwa inkono ivuga. Nkono se murayizi, iyo bita mukara murayizi, muri Abanyakigali. Nge mvuye mu cyaro vuba, ni imyaka 3 yonyine maze Kigali. Umva ko ibyamugabo ibyamukara ndabizi. Imana itugirire neza. Ni inkono batekesheje inkwi, ibikiro ziraza. Iyo nkono rero yabaga ari nini, inkono ivuga. Hanyuma ngo bagatikura, kandi icyo kintu cyo cyajaburaga cyose ngo nicyo bajyanaga. Imana itugirire neza, bakozi b'Imana, Imana itugirire neza. Ngo icyo cyajaburaga ngo nicyo bajyanaga, kandi ngo n'igihe bagitangiye kotsa ibinure, urumva umurimo w'ubutambyi waga urimbanije. Ngo nabwo bagaraga umutambyi bajyaga baza, ngo bakaza bakavuga bati turaje, turashaka ko muduhereza inyama, kandi ntabwo umutambyi ashaka izitetse, arashaka imbisi. Akamubwira bati woroheje, niba mara kotsa ibinure urajyana umutima, iby'umutima wawe ushaka byose urabijyana, kuko bari babyemerewe. Ngo akabasubiza toya, oya urazima, kandi utazima ndazijyana ku mbaraga. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo icyo cyaha cyarakomeye imbere y'Uwiteka, kuko cyazinuye Abisiraheli gutanga igitambo cy'Uwiteka. Cyo cyaha kirakomera imbere y'Uwiteka Imana nyir'ingabo, kuko cyazinuye abantu bose gutamba ibitambo by'Uwiteka. Dufite abantu biyita abakozi b'Imana atari bo, abantu basezeye rwihishwa, dufite abantu bijijwe n'abandi, dufite abantu batahamagawe, dufite abantu batatoranijwe n'Uwiteka Imana, dufite abantu bazinuye abantu inzu y'Imana, dufite
dufite abantu batazi Uwiteka kandi bamwitirirwa. Dufite abantu batazi iyo biva niyo bijya. Izina ry'Imana riratutswe. Ariko njya mbwira Satani ngo arabeshya ntacyo azaritwara. Rifite nyiraryo. Imana zamura Imana icyubahiro nta kintu bitwaye. Imana ishimwe. Torero ry'Imana riracyahagaze. Nubwo ari uko bimeze turiho igitutsi, ariko itorero ry'Imana riracyahagaze. N'iry'Imana ntabwo ari iry'umuntu. Ndavuga itorero ry'Imana. Imana nitugirire neza ngo icyo cyaha kirakura kirakomera mbere y'Uwiteka kizimnura abantu. Ubu hari abantu batanga amaturo igice avuga ati ndatanga ninyajyana yose se, ariko nimushaka mukorera Imana ibyo ntibibareba, ntabwo bibareba. Rihutishe ijambo ry'Imana ratubwira ngo Eli yarageze mu zabukuru, nabivuze nanone, ariko ijambo ry'Imana rikavuga ngo yaje gutega amatwi umuntu w'umusaza, ariko arumva, yumva ibya Abisiraheli bavuga, yumva ubwoko bw'Imana uko butaka, ngo amaze kubyumva ngo yumva ni bibi, ngo yegera abahunguru be kuko yaramaze kumva inkuru mbi cyane kuri bo, ngo yumva bavuga nabi, yumva bavuga ingeso zabo mbi, ngo yumva ko basambanaga n'abagore bakoraga urusengero ku muryango, ihema ry'ibonaniro. Birabamubaza, ariko yari yarasaziyemo. Erega hari abantu basaziyemo, hari abantu basaziyemo. Arababwira ati bana banjye, burya igiti kigororwa kikiri gito. Reka bana banjye, ibyo numva bavuga si byiza. Ubwo umuntu nacumura ku ibyo nibiki, murumva arinde uzabitwarira. Nimureke ni bibi byo bavuga ni bibi, ndabyumva nkumva ari bibi, ariko Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira, riratubwira, nurisoma urabyumva neza ngo ntibigeze bamwumva kuko Uwiteka yashakaga kubica. Ntabwo nje kubabwira ko Imana ari umwicanyi. Imana ni nyembabazi, cyaha nicyo kicisha. Imana ngo yashakaga kubaheza umwuka, Imana yari yararakaye, cyaha cyari cyarakomeye. Reka babikore babigwize, reka abantu bakomeze bigwize mu byaha, ariko bakwigwije mu gukiranuka ko hariho inyungu nyinshi ziri. Natamba nyiriye inama nziza nanjye nyigira, mureke dukiranuke tuzabona Imana. Ariko kubirundanya, kubisimburanya nkuko abantu basimburanya ibitenge, kubisimburanya, kubigotomera nkuko bagotomera amasi, ni Uwiteka yamaze kubona ko byakomeye. The day is a great distance by God in us and is God. Byarakomeye imbere y'Uwiteka. Mwami yamaze kubona ko byarundanijwe. Imana yuzuye ifuhe kandi Imana irarakaye. Imana ifite uburakari bwinshi. Jambo ry'Imana ni ukuri ngo ntibigeze bamwumva, ariko uwo mwana Samweli rata nanze kuvuga uko bamuzanye bagahigura nibirebire saha ntabwo twayabona, ariko yaraje mu nzu y'Imana. Biratubwira ngo uwo mwana arakura atona. Haleluya. Imbere y'Uwiteka n'abantu, Imana yifitiye abakozi. Komeza ubivangavange, komeza ubivangitiranye, ariko Imana yo nyir'umurimo ifite abakozi ku murimo. Tasike de stand God. Abakozi b'Imana, Imana yarabatoje. Hari aho barimo batorezwa, abakozi b'Imana Imana irabafite. Haleluya. Imana ifite abakozi. Imana yatoreje the day is God. Ahatagaragarira amaso y'abantu. Imana radize God estando. Itaya ene ice God. Imana irimo iratoza ne day. Hey. Imana irimo iratoza abakozi. Abo yishimirira bafite. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo yohereza umuhanuzi wihuse. Araza abwira Eli. Aramubwira tumva uko Uwiteka avuganye nawe. Aravuga ngo umuryango wa so, inzu ya so ntabwo yabatoranije muri Egiputa mu buretwa bwa Farawo. Ntiyafashe umuryango, ntabwo yakuzanye mu butambyi bwe. Aravuga se wa Eli. Hanyuma akambara efodi imbere yanjye. Ibitambo byose by'ubwoko bwanjye bwa Isiraheli ntabwo nari narabimuhaye.
niki cyatumye mutera imigeri ibitambo nategetse ko bantambirira mu nzu yanjye? Haravuga ngo niki cyatumye udutisha abahungu bawe wowe kabansuzuguza mukitungisha ibitambo byo mu nzu yanjye ngo muhonjoke? Uwiteka aravuga ngo umva, nari naravuze ko we n'inzu ya so muzahora mugendera imbere yanjye iteka iminsi yose, muri abatambyi banjye. Ariko none wimva uko Uwiteka avuze, aravuze ngo ntibikabeho. Bibabaje cyane, biteye agahinda. Ntibikabeho kuko unyubaha ari we nzubaha, ariko unsuzugura azasuzugurwa. Aramubwira ngo umvaye ngo mu minsi iza ndaje nkuvutse amaboko. Ibyiza Abisiraheli bazabonera mu nzu yanjye, wowe uzaboneramo umubabaro. Naho mu nzu yawe uzagera mu zabukuru bose bazajya bapfa bakenyutse. Teye ubwoba, teye ubwoba. Imana itugirire neza. Aramubwira ngo ntihagire usigara ntamukwiye ku gicaniro cyanjye. Azasigara ari ukukubabaza umutima, azatuma amaso yawe ava umutwe, akubabaza umutima cyane. Aramubwira ngo kandi hari ikimenyetso uzabona kizaba ku bahungu bawe bombi, Hofuni na Finehasi bazapfira umunsi umwe. Ngo nzahera ko nihagurukirize umutambyi wiringirwa, uzakora ibyo umutima wanjye ushaka. Imana nitugirire neza. Nihagira nusigara agacika ku icumu, azaba ari umuntu w'umudedezwa. Nayo niyongereyeho nshaka gusobanura. Umuntu wo hasi cyane azajya azamubwira ati wampaye umurimo w'umunsi umwe nkabona agatore cyangwa agafeza. Asabirize asaba uwo yimye. Ariko iyo dukoreye Imana neza, reka nongere mvuga Imana neza, haleluya. Ntabwo tuba tukivumitse, tuba turi abanyamugisha, tuba turi abantu Imana yibikiye kandi igambiriye gukorera ibyiza gusa. Ntabwo twasabiriza. Yabivuze umugaragu w'Imana, aravuga ngo nari umusore none ndashaje, ariko sindabona umukiranutsi arekwa cyangwa urubyaro rwe ngo rusabirize. Nta mukiranutsi uzasabiriza, ariko abakiraniwe bose, abantu basuzuguje Imana, abantu babaje umutima w'Uwiteka, abantu basimburanye ibyaha ku manywa na nijoro, abantu babikorera mu ihema ry'Imana. Mfite abantu bafite ibyaha byo mu murimo. Zeke distance grâce God, chantista ya God and escort bazasabiriza kandi Imana izabica. Ndikuvuga amagambo akomeye, ntabwo ari jye, nahawe n'Uwiteka. Imana itugirire neza, bwoko bw'Imana. Imana yacu yuzuye ifuhe, burakari bugurumana, irande daze God stando tasike ena escort vers sentesta hano desandesa egre. Imana irarakaye, Imana yuzuye uburakari, nta kimana itadukoreye. Samweli akorera imbere y'Imana, ashimwa n'Imana n'abantu, aratona. Bibiliya irambwira ngo itara ry'Imana ryari ritarazima, ariko ngo icyo gihe ijambo cyari ingume, nta kwerekwa kweruye. Leta eri God byaha bituma tutabona ibihe byiza, duterana n'abambaye imbaraga mbi, ariko no guhinga ku rutare. Ariko dufite Imana, ni muhumure. Mfite Imana ifite imbaraga zibimenagura. Imana yacu izabisenya kandi izabitwika. Imana yacu izabikongora. Imana itugirire neza, muvuge ngo amena, haleluya. Samweli yarakiri umwana muto, ntabwo yari akamenya ijambo ry'Imana, ariko Imana yashatse kumukuza. Twabivuzeho kare, uwacu yabitubwiye. Haleluya, haleluya. Ngo yabagaho hafi y'uwo musaza, ariko yegereye isanduku y'Imana. Hanyuma ijwi ry'Imana nihutishe riba rije guhamagara Samweli kugira ngo Imana imukoreshe. Ngo arahamagarwa ngo Samweli, Samweli. Yihuta cyane yegera muzehe, ngo aragenda aramubwira ati karame ndakwitabye. Aramubwira ati singuhamagaye, genda wiryamire. Ku nshuro ya gatatu
samweli ngo amenya ko Uwiteka yaje kuko yarazi Imana. Aramubwira ati niwongera kumva iguhamagara rata. Haleluya. Uvuga uti umugaragu wawe nteze amatwi, vuga ndumva. Ngo Samweli aragenda asubira aho yarari. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Samweli ngo aramubwira ati karame ndakwitaba, vuga umugaragu wawe ndakumva. Uwiteka avugira mu kanwa ke, ahagara desire glory, cyangwa ka marayika araza, ijwi ry'Imana rirumvikana, aramubwira ati nagira ngo nkubwire ibintu byose navuze ku nzu ya Eli ndashaka kubimusohoreza uhereye mu itangira ryabyo ukageza ku musozo waryo. Nta kintu nzaba mpoye inzu ya Eli, nzaba muhoye icyaha yamenye. Ntabwo Imana izakubaza icyo utazi, cyaha wamenye ukirengagiza, icyo watesheje agaciro ukacyita gato. Burya imbere y'Imana n'ibinini byarakomeye, byarakomeye, byagiye bikomera. Imana ifashe umugambi vuba, byarakomeye. Wararirimbye wasambanye biremera, ariko Imana yabonye ko bikomeye mu maso yayo. Tasa deza edegre wariganije kenshi, ariko byarakomeye imbere y'Uwiteka. Wabyise ubwenge, n'ubwenge bw'abadayimoni, ariko ntabwo ari ubwenge bw'Imana. Imana nitugirire neza bene data, kandi Yesu abane natwe. Haleluya. Aramubwira ngo nzaba mbahoye icyaha yamenye ko abahungu be bizaniye umuvumo. Cyaha kizana umuvumo. Bari kurira umuvumo, ahari umugisha bahasimbuje umuvumo. Bahemukiye Imana, bitera ubwoko bwayo kuzinukwa. Yewe wasimniye abantu inzi y'Imana, wewe wabwiye abantu amagambo mabi, wewe watutse itorero ry'Imana kubera ko wapfuye ukagira ngo ryarapfu. Itorero ry'Imana ririho, itorero ry'Imana ririho, riracyahagaze. Muvuge ngo amen. Haleluya. Wewe watwaye ubutumwa bucuritse kajya gusebya abakozi b'Imana, wowe uvuga ibitariho, wowe uremarema, tayize de dayize go. Imana irarakaye, Imana irarakaye. Wizaniye umuvumo, itorero ry'Imana rirarinzwe, rirarinzwe. Imana iracyarikoreramo. Muvuge ngo amen. Birema biracyahaguruka, ipfa amatwi birumva, mungi zirahumuka, bajyame baro barishima. Imana iracyahoza abarira. Warangiza ukavuga ngo urabizi, ariko byarakomeye imbere y'Uwiteka. Imana nitugirire neza. Haleluya, haleluya. Kubera ko Imana yari yaravuze kandi igomba gusohoza ibyo yavuze, Abafilisitiya bateje urugamba baza kurwana n'Abisiraheli kugira ngo Imana isohoze ibyo yavuze. Bibiliya iramubwira ngo bagisakirana kuri urwo rugamba rw'Abafilisitiya n'Abisiraheli. Ako kanya ngo Abisiraheli baraneshwa bikomeye, ngo hafi 3,000 z'ingabo z'Abisiraheli, 4,000, hafi 4,000, hafi 4,000 by'ingabo z'Abisiraheli. Ngo abacitse ku iryo cumi ry'urwo rugamba biroha mu mahema yabo, ngo baragenda batware babo bibaza bati habaye iki? Niki gitumye Uwiteka tureka tukaneshezwa imbere y'Abafilisitiya? Habaye iki? Ngo bajya inama, baravuga batari icyo dukwiriye gukora, reka twohereza abantu bagishiro bazana isanduku y'isezerano ry'Uwiteka. Imana izaha ku rugamba, hari icyo Imana yakora tugatabarwa. Ngo bigira iyo nama, bohereza abasore baranyaruka, banyarukira ishiro, bagenda bazana isanduku y'Uwiteka Imana Nyiringabo, bayizana ku rugerero. Kandi ngo ikimara kuhashyika, isanduku y'Imana igeze mu rugerero rw'Abisiraheli, ngo bazamurira amajwi icyarimwe, rusakurura barenga. Abafilisitiya bakurikira gahunda, kuko nta mirwano yari iriho. Abantu bari biroshye mu mahema, barikingirana, batinya gutinyuka imbere y'ababisha babo. Hanyuma isanduku ihageze batera urusaku. Hari abantu bibwira ko Imana ikiri kumwe nabo, hari abantu bishuka ko hari imbaraga z'Imana zikibarwanirira, kandi baramaze kuzitesha agaciro, kandi nyamara nta gaciro zata. Oya, imbaraga z'Imana zitagacira, ahubwo iyo yataye agaciro agira ngo n'ibindi byataye agaciro. Iyo umuntu yaguye agira ngo n'abandi baraguye. Mwese nimujye mubibona. Yabona yaravuye mu by'Imana agira ngo n'abandi babivuyemo, ariko Satani ni umugome. Imana iracyakora. Haleluya. Imana yacu iracyakora. Ngo
ngo bazamuye amashwi abafilisitiya barakurikira baza kumenya neza ko ari isanduku y'Uwiteka yasesekaye mu rugero rw'Abisiraheli ngo baravuga bati tubonye ishyano badayimoni bazi Imana yacu ko ari inyembaraga. Ikintu kibabaje nuko wowe wamenye Imana aho yagukuye urahazi guhindurira amateka abantu barabibona isura irahinduka uragenda uraguka kugira ibintu utagiraga waje muri mujyi ntacyo ufite ari abantu ngo baje na mbaraje y'umukara z'imikara ariko ibyo barabyibagiwe ariko Imana yirabizi ibyaha byarakomeye mu maso yayo. Imana itugirire neza kandi Imana itugirire neza n'ukuri uvuge ngo amen haleluya. Ngo bamenya neza ko ubwo yahageze bahuye n'ishyano Abafilisitiya ngo baravuga bati tubonye ishyano babisubiramo bati tubonye ishyano inshuro ya kabiri ariko ngo baravuga bati rero hari icyo dukwiriye gukora Abafilisitiya mureke turwane kigabo nimutarwana kigabo muzaba ibiretwa nk'uko bari byo izo ni za mana zaneshereje Abisiraheli muri Egiputa. Hanyuma rero namwe nimutarwana kigabo izo mana nta kindi kizadukiza amaboko yazo nuko mwirwanaho mukambara imbaraga. Hari Uwiteka imbaraga bari kwambara ntabwo zari kunesha Abisiraheli bagenda neza iyo bahagarara mu mwanya wabo ntacyo bari kuba ariko bari barataye inzira. Imana idufashe. Hanyuma ngo mu kandi kanya barasakirana nanone bongera imbaraga mu Gifilisitiya hariya mu Gifilisitiya hari imbaraga mbi byari bikomeye ngo barongera noneho bica inzovu 3,000 birashira by'abasirikare ba Isiraheli ngo abacitse ku icumu biruka cyane biroha mu mahema barihisha ariko ngo umuhungu umwe wo mu Benyamini Imana itugirire neza ni wagiye kubisobanura ariko reka nsubire inyuma gatoya. Satani yarandiganije hanyuma muri urwo rugamba rwafushijemo inzovu 3 niho Hofuni na Finehasi babandi babaga hafi ya sanduku y'Uwiteka Imana bapfiriye uwo mwanya icyarimwe kuko Imana yari yavuze ngo ni ikimenyetso uzabona wowe Eli nuko abahungu bawe bombi bazapfira umunsi umwe. Bahungu ba Eli Hofuni na Finehasi bagwaho sanduku y'Imana iranyagwa. Imana itugirire neza. Uyu mu Benyamini aturumuka mu ngabo niko biri yivuga ajya kuvuga amacumu ageze mu murwa agezeyo aba mu murwa bose bacura umuborogo rusakuru barwinshi. Eli wa musaza Bibiliya tubwira ko yari afite imyaka 98 yaburaga ibiri ngo yuzuze 100 kandi yari amaze imyaka 40 mu butambyi yakoreye Imana imyaka 40 asaza akiri mu murimo. Imana itugirire neza bene data. Hanyuma ngo aza kubaza ati ibyo ni ibiki ngo yari yicaye ku gikingi cy'amarembo araranganya amaso kandi akutse umutima cyane kubw'isanduku y'Uwiteka Imana yari yagiye mu rugero rw'Abaheburayo ngo akutse umutima cyane. Wa mu Benyamini azayiruka araza mubwira uko byagenze aramubwira ati habayeho kurimbuka gukomeye kw'ingabo z'Abisiraheli habayeho kurimbuka gukomeye kw'ingabo z'ubwoko bw'Uwiteka abantu bapfuye kandi Hofuni na Finehasi abahungu bawe bombi bapfuye kandi isanduku y'Uwiteka yanyazwe. Wa musaza ngo kubera ko yari yiremereye kandi ageze mu zabukuru Bibiliya irambwira ngo yikubita arahubuka ku ntebe ye ngo akuba ijosi agwa ingazi araca. Nta muntu uhagaze mu mwanya we neza ukuba ijosi kirazira. Bana b'Imana barasinzira. Imana ihamagara abana bayo bakagenda basinziriye banezerewe ariko umusaza wataye inzira Diakoni wayobye kozima Imana wavangavanze utitaye ku murimo w'Imana ashinzwe tahagaze mu mwanya we neza taragenze uko Imana ishaka ajya apfa kubyijosi ngo arapfa ariko ngo mukazana we muka Finehasi ngo yarakuriwe ibise biramufasha gitungurano abarabyaye igihe kitageze ngo yenda nko gupfa ababyeyi baramwegera baramuhungiza baramubwira bati humura garuka ntugende tangaza kirakoretse ubyaye umuhungu dore ko umuhungu ari wabaga ari umwana gusa ariko Yesu yatugiriye neza ashimwe haleluya. Ababyeyi babyumva neza cyane ariko n'abagabo namwe rata gusa ko mutari ubwoko bw'Imana
twese yatugiriye neza. Muvuge ngo amena, haleluya. Baramubwira bati humura, ubyaye umuhungu ntacyo tukibaye. Ariko ngo ntiyabyitaho ko yarazi impamvu. Ahita afata umwana mwita Ikabodi. Bivuze ngo icyubahiro cy'Uwiteka, icyubahiro cy'Imana gishize muri Isiraheli, kubera ko isanduku y'Uwiteka inyazwe. Abivugishwa na sebukwe n'umugabo we. Imana itugire neza, aravuga ati ni Ikabodi, ni Ikabodi. Icyubahiro kishize mu bwoko bw'Imana. Imana nitugirire neza. Sanduku y'Imana iranyagwa, ndakomeje mukurikire. Sanduku y'Imana ngo bayikura kuri Ebenezeri bayerekeza muri Ashidodi. Ibyo Ashidodi murabizi, muri abanyamasengesho. Ashidodi ngo bayerekeza mu Ashidodi, kandi ngo barayijyana, baravuga bati iyi ni Imana tubonye itandukanye n'Imana yacu Dagoni, ariko ntacyo, reka tuzitunge zombi, tuzaba dukomeye, Abisiraheli tuzabigarurira uko dushaka, hanyuma na Dagoni akomeze yishime hejuru y'iyi sanduku y'Imana y'Abisiraheli. Ariko ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Imana yacu ntitira ingabo, mvugira ngo amena. Ntabwo itira amaboko, Imana yacu irihagije, irirwanirira, ntabwo ineshwa, ntabwo ari imbaraga z'abantu, ntabwo ari iz'ibintu, ni imbaraga z'ijuru. Haleluya. Ngo baraza bayizamukana ku gitabo cya Dagoni. Ubwo ni ku ruhimbi, reka mvuge gutyo, rwa Dagoni, ariko ni igitabo, niko biri ivuga. Imana itugire neza kugira ngo bisobanukirwe. Ngo bayishyiraho batambye ba Dagoni, bakubitira isari Imana yabo Dagoni, barongera baragenda bati tujye kwiryamira, Dagoni yanesheje. Imana yacu ntineshwa, Imana yacu ntineshwa, Imana yacu ni nyamaboko. Haleluya. Ngo baragenda banaryama, ariko mu gitondo barazinduka baza kureba Imana yabo Dagoni no gusuzugura isanduku y'Uwiteka. Ntabwo Imana yacu isuzugurwa. Ndabarahiye, Imana yacu ni intwari iri muri twe, ni intwari kandi irakiza. Vuga ngo amena. Ishobora byose, n'ibyacu byose birimo. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo baraza basindutse, bahageze basanga Dagoni yikubise imbere y'isanduku y'Uwiteka. Imana yubamiye, iyo Mana yubararira isanduku, bivuze ngo amavi yose, vuga ngo amena, azapfukamira Imana. Ni Imana yo gupfukamirwa, yitwa Uwiteka, ni rudasumbwa n'ingabo idukingira, ni umwami w'abami. Imana yacu ishobora byose. Amavi yose nushaka ubukora he, uzapfukamira Imana. Niba ushaka kubaho, urashaka ibyiza, yipfukamire ku manywa na nijoro. Imana itugirire neza. Hanyuma ngo begura, umva kandi Imana begura. Ngo begura Dagoni, barongera barayegeka, ariko nanone ngo barazinduka nanone mu gitondo baza kureba Dagoni Imana yabo no gusuzugura isanduku y'Uwiteka. Ariko ngo bahageze basanga byahindutse, bijya bihinduka. Haleluya. Basanga byahindutse, basanga ntabwo Dagoni bari buyegure, ntibyemera. Imana yarwanye, Imana inesha. Imana yashwanya, Imana yacu irashwanyaguza. Vuga ngo amena. Ijya ibihindura ikabisira ibanga, bigahinduka umuyonga. Imana itugirire neza. Ngo basanga Dagoni umubyimba wonyine ni buri ku gitabo, ariko umutwe n'ibiganza byaciye ukubiri n'umuzimba, yabaye ibicagagurike. Hanyuma haleluya, haleluya, sanduku y'Imana ntikorwaho, iremye, irahagaze uko yariri. Imana yacu ni kwiri kandi ni kwizahora yihereza icyubahiro. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hanyuma ngo ako kanya imbaraga z'Imana zitangira gukorera muri Ashidodi. Bibiliya irambwira ngo ukuboko k'Uwiteka gutangira kubaremerera. Uwiteka arambura ukuboko kwe gusa, aremerera Abanyeshidodi, bigira no mu batware babo. Bibiliya irambwira ngo batoboka ibibyimba, ngo hacurwe umuborogo, umubabaro wuzura aho hantu muri Ashidodi. Ngo barangije bakora inama, baravuga bati turashize. Iyi Mana y'Uwiteka, Imana Uwiteka, Imana y'Abisiraheli aturemereye, dore turashize, turashwanyaguritse, duturutse ibibyimba, bakomeye n'aboroheje, ntabwo yatoranije, yageze ahantu hose. Iyi Mana iraturemereye, kandi ikitubabaje cyane, yaremereye n'Imana yacu Dagoni, izabiremerera. Dance and ice coat. Haleluya. Nubwo hari izindi mbaraga wibitseho, imbaraga z'Imana yacu zizaremerera ibyo bimana.
ibyo bagutongereho, ibyo bagusize, ibyo wambaye. Dufite Imana ifite imbaraga yo gushwanyaguza ibyo wambariyeho. Imbaraga z'Imana yacu zirakuremera, nawe ubwawe nta mahoro wagira. Uri hagati muri twe wibukaje ibyo bimana, imbaraga z'Imana ziragutwika kandi zigutwika. Tasabeva ngo zagredoda, imbaraga z'Imana ngo zirabaremerera, ziremerera Imana yabo. Abakomeye n'aboroheje baratonyoka, bahinduka ibishwambagara ku mubiri, batangira kunukana. Imana itugirira neza. Bicaye mu nama baraterana bati tubigenze dute? Baravuga bati ni muyihererekanye, muyihererekanye, muyerekeze igati. Ngo bayigeze igati. Noneho Bibiliya irambwira ngo urwo rurembo rwakiriye sanduku y'Uwiteka Imana ihakora akantu. Barashwanyagurika kuruta mbere, urupfu ruranuka. Imbaraga z'Imana zisenya imbaraga z'abakonikoni, abarozi barashya, dayimoni barashwiragira, imbaraga z'umuzinduka ubusa. Kandi uyu munsi Uwiteka aracyari uko yahoze. Ariko wamukomeye amashyi yo hejuru ko ari umwami w'abami kandi ko ari Imana ikomeye. Bibiliya irambwira ngo urwo rurembo araruremerera. Barapfa bakomeye n'aboroheje, bantu bapfuye baba benshi, abasigaye nabo bararemba, barashwanyagurika ku mubiri, baratonyoka, bahinduka umunuko, isazi ziratumuka. Ngo barangije baravuga bati nanone nimurebe ukuntu mwakumira iyo sanduku, muyijyane Ekuroni. Bayishyira mu banyekuru. Ariko ngo bumvise iyo nkuru bacyubyumva, ngo basakuriza icyarimwe, ngo baravuga bati bahererekanye isanduku y'Uwiteka Imana, none bayitugejejeho kutwicana n'abantu bacu. Ngo barataka, urusaku rurazamuka rugera mu ijuru. Ariko ngo barapfa barashira, baratonyoka, barahindana, batoboka ibibyimba, bahinduka umuborogo ugwira urwo rurembo. Ngo barangije bahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abatware ncunyi n'ibiki byose bati dukora iki? Baravuga bati nimuyisubiza aho yari iri. Komera Imana amashyi. Imana ishimwe. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo urumva Imana yarajyanye n'ingabo z'Abisiraheli. Utegereje abazakurwanirira. Urashaka banko n'abatante, urashaka bari Burayi, ntacyo bakumarira. Uwiteka atakurengeye, nta wundi muntu wakurengera. Imbaraga z'Imana yacu zirihagije. Iyi Imana ntitira amaboko, yirambuye ukuboko byose biremera. Vuga ngo amena. Haleluya. Niyo babiguha babigucyurira, wabisuzugurirwamo, ariko dufite Imana iduha ntiducyurire. Haleluya. Dufite Imana iduha twashimika twongera. Vugira ngo amena. Haleluya. Nuyibangikanya hazavuga induru, ntihazavuga impundu. Ariko nukorera Imana neza, impundu zizavuga no mu ijuru. Impundu zizajya zivuga ngo nashimwe niwe mwami w'abami. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo abapfumu barababwira bati rero iyi sanduku nimuyisubiza aho yari iri, kandi nyamuneka ntimuyohereze yonyine, mushaka amaturo y'impongano. Imana itugirire neza. Ni Imana yo gutambirwa, ni Imana yo guturwa amaturo, ni Imana yo kuvugirizwa impundu. Ntabwo ari Imana y'intambira kibi. Nimwohereza n'amaturo y'impongano, hanyuma rero muzahita mumenya icyatumye ukuboko k'Uwiteka kutarahwemye kubibasira. Muzamenya impamvu. Wisobanukirwe niba uri gukira uzakizwa. Niba ushaka ijuru, shaka umugisha w'Imana, uzahinduka ubivemo. Uzareka gutunga abagore batatu, kandi uri umugabo ukwiye gutunga umugore umwe. Nubimenya neza impamvu ukuboko kwakwibasiye k'Uwiteka kurakibasira abanyabyaha. Uzamenya neza impamvu ufite umugabo ariko ukagira n'uwo ku ruhande. Uzabimenya. Niba uri uwo gupfa uzabigwamo. Ntabwo warutaga Hofuni na Finehasi bapfiriye umunsi umwe. Ntabwo nje kubakura umutima, ariko Imana irahana. Imana irahana. Haleluya. Moses ibibi azazitsemba. Imana nitugirire neza, kandi abera bazataha. Haleluya. Imana nituganze, kandi Imana nitugirire neza. Hanyuma ngo bashaka ibibyimba by'imbeba n'ibindi byose, ntabwo mbitindaho. Imana nitugirire neza. Reka ngere aho twasomye soze.
aho isanduku y'Uwiteka igereye Kiriyateyarimu. Abisiraheli ngo bari bamaze imyaka 20 yose barira bashaka Uwiteka. Hanyuma Samweli wakuriye mu nzu y'Imana atona ku Uwiteka n'abantu, ngo arabegera arababwira ati niba mushaka Uwiteka n'imitima yanyu yose, nimwikureho imana z'abanyamahanga, mukureho Bali na Shitaroti, mukorere Uwiteka wenyine musa, nabanzabakiza amaboko y'Abafilisitiya. Imana itugirire neza. Yarabonye ko banezerewe bishimye batakirira, ariko arababwira ati niba koko mugarutse, niba mugiye kubaha Imana, niba muretse kuvanga ibigabane bishimwa, niba muhisemo Yesu, reka mbare mvuga none. Haleluya. Kwari babajwe tukababarirwa, yabambwa tukabamburwa va mu byaha. Imana itugirire neza. Arabwira ati nimwikuremo imana z'abanyamahanga, mureke Bali na Shitaroti. Ntabwo ari imana y'Abisiraheli. Imana yacu yitwa Uwiteka. Mubari we mukorera musa, mutamubangikanyije n'ibigirwamana. Muzikuremo ibyo bigirwamana, mukorera Uwiteka musa, azabakiza amaboko y'Abafilisitiya. Imana ishemwe. Ngo nuko bahera ko bakuraho Bali na Shitaroti, bakorera Uwiteka musa. Haleluya. Samweli abagira inama nziza. Bari baratataniyo, bari baravanze ibigabane bishimwa, ariko iyo duteranye tujya inama. Niko Uwiteka avuga. Haleluya. Aravuga ati nimuteranirize Abisiraheli bose baze imisipa, ngo baraza baraterana. Hanyuma ngo Samweli abacirira imanza, abahuza nabo batahuraga, bantu basabana Imana imbabazi, bantu baratura bareka ingeso zabo mbi, baravuga bati Uwiteka niwe tugarukiye, niyo mana yacu, niyo dutabaye, garura ubutware bwayo hagati muri twe. Baravuga bati nta yindi mana tuzongera gukorera. Ariko ngo amakuru aramenyekana. Ariko Samweli ngo akibatambirira igitambo, akibasabira Imana imbabazi, ko biratubwira ngo bavomye amazi bayabyara imbere y'Uwiteka, abasabira imbabazi, arabingingira, basabira kwezwa. Ariko ngo Abafilisitiya bamenya neza ko bateraniye hamwe, baravuga bati noneho turabarangiza. Nubona ko twasenze, dayimoni baravuga bati ndabatega. Uwo mwasembanaga nawe ari hafi aha, yiteguye amafaranga yo kubereka ko ari bukugurire. Saba dayimoni se. Ubu hari ibiri gutege n'utaba amaso. Ariko niba waretse Bali na Shitaroti, niba waretse ibyaha n'igisa nabyo, niba wafashe ingamba nziza, uhagarare kigabo, umuhamirize umubwire uti giye nakijijwe, naretse ibyaha n'ingeso mbi, nitandukanije n'ibyonona. Imana itugirire neza. Ngo Abafilisitiya bamenye ayo makuru, bariyegeranya abatware babo, baravuga bati duteze urugamba, noneho bari hamwe, tubari imbere kurusha mbere. Ariko ntibaza aho tuba twita. Haleluya. Haleluya. Aho tuba twiyungiye nayo, twayihendahenze twatata, iyo twiyoroheje gusa Imana yacu irakora. Haleluya. Haleluya. Ngo hanyuma ateza urugamba, Abisiraheli bamenya ayo makuru ko bagoswe, ngo begera Samweli amubwira bati ntuhweme kudutakambira Uwiteka Imana yacu kugira ngo idukize amaboko y'Abafilisitiya. Samweli ngo yenda umwana w'intama mucyonka muto uryoshye umeze neza. Haleluya. Ngo atambirira Abisiraheli igitambo, ngo agitamba, niko biri tubwira, agitamba, agitaka, akinginga Imana, akizamura amashinga avuga ati bavuye mu byaha mwami, birengagije bya bindi abagore bakabiri babaretse, bandi bagabo ku mpande ntabwo bagize, oya bagarutse, mitima yabo ngiyi, jisho ry'Imana naryo ryirebera. Muvuge ngo amen. Imana irebye umutima w'Abisiraheli, vuga ngo amen. Haleluya. Imana ngo agitamba igitambo iramwumvira, yohereza ako kanya ikintu gikomeye ngiye kubabwira. Imana icyohereza hagati muri twe, Imana yohereze guhinda gukomeye. Ngo Imana ihita yohereza guhinda gukomeye, vuga ngo amen. Ariko uyohereje nkuba ntabwo byakwemera. None se burya hari ahantu bakandi nkubiga kubita, si Uwiteka kwari uko Imana itugira neza ikaturindira munsi y'inkuba, ariko Imana yohereje guhinda gukomeye. Haleluya. Ngo yohereza guhinda gukomeye, ihindira ku Bafilisitiya. Ngo abagabo b'Abisiraheli baturumbika imisipa, ngo barabagerekana. Turi mu rusengero bamashyize hanze, nkabereka turi hanze, nkabereka ukuntu abantu bagerekana abandi, ntabwo twakwiruka mu nzu y'Imana. Ngo barabagerekana, bagenda babica umugenda, barabirukankana bagenda babica, babageza i Betikari. Haleluya. Haleluya. Turakubita imbaraga z'abadayimoni uyu munsi, kandi turamenagura imigambi yabo mubisha mu izina
rya Yesu. Hari imbaraga zagutsikamiraga ku manywa n'ijoro, hari ibyatumaga udasinzira, hari ibyagukuraga umutima, hari amajwi yakongoreraga kubwira ko bigucikiyeho, ariko mu mbaraga Imana yohereje guhinda gukomeye. Haleluya, haleluya. Imana ifite imbaraga zihinda badayimoni bagashwiragira, ariko iyo urangaye wanze kurekura Bali na Shitaroti bakwirohamo, cyose wari ukize. Ese ubundi buriyo twirukanye badayimoni mubona ko bajyaye? Ntibapfa, barahunga bagahita bajya mu bantu babiteshera agace, bavuga bati ariko barakabya disi, barakabya, njye nzajya nigira njye kureba ukuntu bakabya bigaragura bagira gute, bazakwirohamo. Ariko inama nkugiriye ni ukureka ingeso mbi, gakiranuka rwose, kakira Kristo wese mu bugingo bwawe, akaramza muri wowe, kuko ntabangikana n'ibyo ngibyo. Imana itugirire neza. Haleluya. Ngo barabagerekana, barabirukankana cyane n'imbaraga, baratinyuka kandi bari baratinye kuwiteka yari yaje. Iyo Imana yaje turatinyuka. Umva, nta bwoba tuba tugifite, twebwe nta bwoba dufite, turi abana b'Imana, turarinzwe. Imbaraga zikorera muri twe zimira izindi. Haleluya. Ni imbaraga zidatinya, ni imbaraga zitihisha, zikora ku mugaragaro. Twebwe ntabwo tugutega ijoro cyangwa icuraburindi, oya, turaba umucyo. Twe turaba umucyo. Aka kanya abadayimoni barashya. Vuga ngo bashye mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Imbaraga ziturwanya zose ziraza kubona guhinda gukomeye kw'Imana yacu. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bibiliya irambwira ngo ako kanya Samweli ngo azana ibuye. Amena. Haleluya, haleluya, haleluya. Azana ibuye, aryita izina. Vuga ngo amen. Arishakira izina, aravuga ngo ni Ebenezer. Arishinga hagati y'Imisipa n'Isheni. Vuga ngo amen. Aryita izina, aravuga ati ibuye ndarishinze kubwo guhinda gukomeye k'Uwiteka, kubwo imbaraga zaje kurwanira Abisiraheli, kubwo ubutware bw'Uwiteka Imana Nyiringabo, kubwo kunesha k'Uwiteka Imana, ko Imana yacu itaneshwa. Iri buye aryita izina, aryita Ebenezeri. Aravuga ati ndarishinga hagati y'Imisipa n'Isheni, imenyekane ko Uwiteka yatuzahuye. Kugeza komera Imana amashyi we. Ayo mashyi ni ay'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Tuzamurira Imana amaboko, tuyikomera amashyi yo hejuru, tuvuga ngo Imana yaratuzahuye. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana yaratuzahuye. Ubwo nubwo uvuga ute bazahutse ndababona bafite ukuntu bameze, ariko nawe uko bameze kose biraruta mbere. Biraruta mbere n'ukuri. Rata Imana yazahuye murahari. Watera haleluya. Haguruka uzamure haleluya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Aravuga ati Uwiteka yaratuzahuye. Amen. Yaratuzahuye kugeza n'ubu. N'ubu uyu munsi wa none dufite amahoro, ko dufite Yesu muri twe, kubera ko yatuzahuye. Twari imbohe za Satani, ariko Yesu yaratubohoye. Muvuge ngo amen. Twari turushe, ariko Yesu yaraturuhuye. Haleluya. Dufite Imana izahura abazahaye. Dufite Imana yomora abakomeretse. Zamura Imana icyubahiro. Dufite Imana ihanagura amarira ku maso. Dufite Imana igaburira abari bashonje bakarya. Dufite Imana ikuraho ubugumba, gatanga urubyaro. Dufite Imana ihoza, dufite Imana ihoza. Dufite Imana ihoza amarira ku maso. Dufite Imana ihindura ibyanze guhinduka. Twebwe dufite Imana izahura. Imana nitugirire neza. Hari ibyari byaratuzengereje, ariko Uwiteka Imana yarabikubise, arabigerekana. Haleluya. Agenda byica umugenda. Erega ni ruto ni ruto, ntabwo Imana ibikuriraho rimwe. Umugenda ni ruto ni ruto. Ko hari abo yabikuriyeho turababura. Turababura. Barigendeye bagiye mu bisubizo. Niyo mpamvu Imana igenda ibikuraho gato gato ngere ko yabona abantu. Abantu baribagirwa Mana. Haleluya. Sika abantu bibagiwe iby'Imana yakoze. Ariko nagira ngo nkwibutse ko hari iby'Imana yakoze, nubwo hari iby'itarakora bikomeza kukongorera ngo biracyahagaze. Fata iby'Imana yakoze, ubizamura bikubita iby'Imana itara. Nabyumvise so. Haleluya. Zamura ibyo yakoze, kubitisha iby'itarakora, bigira uti n'ubutarubu bwarakeye. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Bibiliya tubwiye ngo guhera ubwo
abafilisitiya ntibongeye gutinyuka kurenga urugabano rw'Abisiraheli na bugingo n'ubu. Imana ishimwe. Mu gihe cya Samweli cyose Imana ishimwe. Imana ibaho umugisha. Ndasoje ariko ni ukuri hari ibyakuzahaje. Buriya n'ibyaha birazahaza. Cyambere ubura ahangaho umutima ugira uti di wararanye umugabo w'abandi di ayo mafaranga ufite saa yawe di. Umutima nturya ruswa. Ntabwo urya ruswa. Erega kuriganya ntabwo bizaguhesha amahoro. Ayo magambo wahimbye ugasebya abandi bakaba ari igisebo kandi wabashyizeho, Imana yagaruye ku mutwe wawe. Nta mahoro rero byaguhesha, birakuzahaje. Ariko twumvise ijambo ry'Imana tubwira ngo Uwiteka niwe watuzahuye. Hariho Imana izahura abazahaje. Urahari ngo tugusengera Imana ikuzahura igukure muri uwo mubabaro. Nta mahoro y'abanyabyaha n'ukuri, niko Imana yanjye ivuga. Haleluya, haleluya. Kandi naho byabe tukura tukutuku, Umwami Imana arabihindura umweru nka sheregi, birahinduka umweru nk'ubwoya bw'intama. Agera kubwo imbabazi z'Imana, haguruka tugusengera Imana. Hari ibintu bizakuzengereje, hari ibintu byari bikuzahaje, byakubuzaga umutekano, byakubuzaga guseka mu bandi, byakubuzaga kugubwa neza, waryaga ntushinzara kandi na peti yari yaragiye kuko umutima byari bikuzahaje. Erega ntago ari ibyo gusa, ukene nabwo buzahaje abantu. Zikwibaza ngo ubu museko none n'isabune uzi ko ari ikibariga nawe yarahenze, ariko dufite ubuyobozi bwiza bigenda neza. Ariko ubukene nabwo bwishe benshi. Imyenda yakuzahaza, burwayi bwakuzahaza, karwara, ninde uri mu bitaro, ninde ufite randevu, ibyo byose nibizahaza abantu. Tugiye gusengera rero abantu bamaze gushyikira no kwakira neza ko Imana izahura bazahaye. Haleluya. Ko ari Imana izahura abantu bazahaye. Iyo bamaze gukuraho ibyaha, bakareka inzangano, bakareka ishyari. Dufite abantu bafite ishyari ryamunze imitima, ntabwo bajye babona ibyiza by'abandi ngo babinezererwe, bamenye ko ari ku murongo, nibura ko hariya zakunze ejo ari wawe. Tangira bamwe ngo bajya no reka mbyihorere. Imana itugirire neza. Ariko ishyari ryishe benshi. Ariko nukuri nagira ngo duhagurukire imbere y'Imana, ibyo bikuzahaje Umwami Imana akureho, hanyuma uzahurwe n'abandi. Ujye uhagarara nabo utinyutse uvuga ngo Imana yarakoze. Reka dusengere abantu bumva ko hari ibyo ari bazahaje. Murahari rata kandi sintinda cyane ko n'amasaha yagiye. Ibintu byari bikuzahaje, Imana yashaka kugukiza ngo ikuzahure. Igiye kohereza guhinda kwayo gukomeye, ibihindireho. Imana ije kubiremerera, Imana ije kubiremerera. Uko yaremereye Dagoni, karemera abanyashidodi, abigati kabaremerera, karemera abo muri Ekuroni, niko yaremera ibyo bikuremereye. Imana inamuha ikiganza cyiza cyo kuremerera ibyo bikuremereye. Iragira ngo ibigutsikamiye ibitsikamire, iragira ngo ibikurwanya ibirwanye. Imana yashaka kohereza guhinda kwayo gukomeye. Menagura imbaraga z'umwijima zakubujije kunezerwa nk'abandi. Wabuze ubwenge mu ishuri, bana bawe ntabwo bafite. Hari imbaraga zabazahaje zatumye biga ntibamenye. Ariko hagurukira imbere y'Imana, hagurukira imbere y'Imana izahura bazahaje. Tanga minerivana ariko ntibiga neza. Ugerageza gushaka ishuri ryiza, ariko hari imbaraga zazahaje abana bawe. Hagurukira mu mwanya wabo akakanya. Imana itugirire neza. Tugiye gusenga Imana, tugiye kwinginga Uwiteka uzahura bazahaye. Imana itugirire neza. Haleluya. Muhaguruke mbabwire bantu bumva hari ibyabazahaje. Uyu munsi Imana iduhaye akanya keza ko gusenga ngo ibyatuzahaje Imana bizahaze. Byaduhagurukiye Imana ibihagurukire, byaturwanije Imana ibirwanye. Imana itugire neza. Mugihaguruka hano imbere turabanza gusengera abantu bakire Kristo bwa mbere mu bugingo bwabo, kugira ngo ibyaha byabazahaje abandi bakomeze bahagarare. Ibyaha byabazahaje uyu munsi babisezerere ku mugaragaro, bavuge bati duhisemo neza, twakiriye Yesu Umwami wacu, natwe tubera umwami. Amahoro twaburaga tugiye kubona amahoro asesuye, kwa amahoro yari Yesu yatanga wenyine. Nta handi wakura amahoro ni muri Yesu wenyine. Imana itugirire neza kandi mubyibuke, nta mahoro y'abanyabyaha. Ibyaha ntibyaguha amahoro, ibyaha ntibyatuguseka. Nubwo wirwanaho ukishakishamo imbaraga, ariko ntuzi ubwenge bw'abadayimoni. Amahoro meza aturuka kuri Yesu wenyine. Imana itugirire neza. Ngwino tugusengera Imana. Ngwino mama, ngwino tugusengera Imana iguha agakiza. Ngwino wakire amahoro y'umutima.
ngwino wakire neza y'Imana. Imana igiye kurwanirira, uzajya wihagararira gusa. Imana yohereza guhinda kwayo gukomeye. Nuko Imana idutunze, idutungishije amahoro yacu, irwana n'ibiturwana, ihiga ibiduhiga, toteza ibidutoteza. Imana iraturwanirira, tukihagararira tukabona gukomera kwayo. Niba mwese mucecetse tugiye gusengera umuntu wizera Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe. Ubaye uhari uzamura ikiganza tugusengere. Yesu ari hano ngo akugirire imbabazi. Urahari? Mwizire, mwitambukire muze. Umuntu ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, dukomere Imana amashyi. Mwebwe muricarira ikisi? Muricarira iki mwe mwahagurutse ko namwe tubasengera? Umuntu ushaka kwakira Yesu, nyamara ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, umuntu ushaka kwakira Yesu ngo amubere umwami n'umukiza mu bugingo bwe, yitambukira ze hano, yiyizire ntacyo bitwaye. Wowe ntago uhari? Erega reka nkubwire, nendaga kukubwira ko nta kintu na kimwe wabona atari Kristo wenyine ukiguhesheje. Imiryango yaragutaye, abantu warabuze hepfo no haruguru. Nendaga kukubwira ko ahasigaye ubuzima ni muri Yesu, ahasigaye amahoro ni muri Kristo. Urahari nawe? Urahari? Yesu abaho umugisha. Nimwipfukamire. Kadusengere aba. Mana data wa twese mwiza, uri isoko idakama, uri riba rimara inyota, uri rudasumbwa, uri Imana y'imbaraga nyinshi bahora baboshye. Kura abantu mu mwijima, kabamurikishiriza mu maso habo bagahinduka abana b'Imana n'abaragwa. Dusengeye abasha bawe, bumvise ko bakwiriye kugukurikira, kuko kugukurikira ariko kuzana umugisha n'amahoro, akaboneka ubutabazi, umuntu agahinduka rwose, akagira umutima mushya. Mazina yari yanditse mu gitabo cy'urupfu, akandukurwa muri icyo gitabo, kandikwa mu gitabo cy'ubugingo, agahinduka kaba umwana w'Imana n'umunyetorero. Turagushimiye mwami mwiza, numanura imbaraga zo gutwika no gukongora, kandi umenagura imigambi yose bahigaga, bahinduke, bagira umutima umene tushenje gwenda ijambo ryawe, bakira Imana mu mitima yabo, bagendere mu kuri kw'ijambo, barinde ibyabarwanyaga, bajwi yose yabakurikirana abongorera, ababwira ko bayobye. Turayazibya izo mbaraga zibarwanya, tuzitesheje agaciro, duhagaritse byabasubiza inyuma byose. Tubasaba imbaraga zo kunesha ibyaha hereye none kugeza iteka, bakomeze kuba abana b'Imana n'abaragwa, kandi ab'Imana ibyaye kuri uyu mugoroba. Tugushimiye, tugukomera mu mashyi, kandi tukuvugiriza impundu, tuvuga ngo niwe Imana ikiza, niwe Imana ihumanura, niwe weza, niwe uzura, niwe ukura abantu mu kaga ukabashyira mu mahoro, niwe utanga ubugingo buzima ndetse bwinshi, niwe uhumuriza kandi niwe ukomeza. Tugushimiye icyo ukoze mu mitima y'ubwoko, tugushimiye kutangiranye nabo kandi uzakomezanya nabo, kuko uri Imana itaduta, mu izina rya Yesu, amen. Kadusenge bandi muhagarare, dusabe data kugira ngo tweze. Nimugende muganire. Ntabwo mushaka ko hari iby'Imana yahindiraho? Ntabwo nibuvuge detail, nawe urabizi. Hari ibyo ubona Imana yahindiraho, kohereza guhinda kwayo gukomeye, hanyuma ikamenaguza imbaraga zayo, igashwanyaguza, kagenda ibyica ugenda ikabigeza hahandi ijambo ry'Imana ryatubwiye. Hari ibyo Imana yakoherezaho ukuboko kwayo kukaremerera ibyo byose, hanyuma nawe ukabohoka, ugatangira kuririmba, kanezerwa. Miriyamu yamaze kwambuka bageze hakurya yararirimbye. Nawe Imana nigira ibyo ikubita kandi ikagira ibyo ishwanyaguza, uzaririmba kuko ari Imana ibikoze. Reka dusenga Imana. Mana nziza, Mana yera imbaraga no gukomera, data wa twese dukunda kandi ibyiringiro by'abera, zamura ishimwe muri iri teraniro ry'umugoroba mwiza w'umugisha. Imana igendereye mu bwoko bwayo, kandi ukatwemerera cyane ko ari wowe Mana dushaka, ukatwemerera kugaragara. Bisiraheli ngo bari bamaze imyaka 20 barira, tumaze igihe kinini dusenga, hari ibyifuzo tumaranye imyaka irenga 20. Enance des anses que destais ego destando totiele vego destance classe corda inigo. Mwami Imana y'amahoro, ntabwo nabivuga
ndabivuga kuko urabizi abantu baba bumva hari icyo wakohereza imbaraga zo kuremera ibibaremerera kandi hari imbaraga zo guhinda gukomeye wakohereza kubibahindiraho uyu munsi wa none bakaruhuka bakabona ubutabazi buvuye aho uri rambura ibiganza mwami menagura imbaraga mbi tesha agaciro ibyo umwanzi yazamuye kuri bo hagarika ubu burwayi kuko nabwo burabazahaje kuraho izi imbaraga zibarwanya rengera ubwoko bwawe kuko uri Imana umukiza turagushimiye kubikoze byose byatse Imana mu izina rya Yesu.